Meze neza. Byari bikomeye cyane we. Sawa chérie. Meze neza ariko. Turananiwe. Rwa rugendo muvuga nananiwe, rwa rugendo ni rurerure. Reka tube turuhutse gato none we. Chérie, meze neza ariko. Meze gato. Okay. Mm? Ibi ni ibiki? Chérie, ni iki? Niyo. Usigaye wambara amakariso y'abagore. Ibi ni ibiki? Chérie, ibyo ni ibiki? Ibi ni iki? Chérie, ntabyo nzi. Izi kariso ni izande? Chérie, ni Ni iyawe, ni iyawe usigaye wambara amakariso y'abagore. Ntayo nzi. Ntabwo nzi nyirayo. Mbuki? Ntabwo nzi yawe. Yagurutse se iva mu kirere yazigwa hano? Izina ry'Imana. Oya, yitegereza neza. Wasanga usigaye wambara amakariso y'abakobwa n'abizi. Oya, oya. Sinzi uwayizanye. Ahubwo urahakana uhakana. Oya, ntabyo nzi rwose, ntabyo nzi. Soni. Ntabyo nzi, ntabyo nzi. Yizanye. Oya, simbizi, njye ntacyo mbiziho. Umva. Oya, ntabwo mbizi chérie. Chérie, umva nkubwire rero. N'izina ry'Imana ntabwo. Erega aranahakana. N'izina ry'Imana ntabwo. Icazwa aho ngaho. Ntabwo mbizi, ntabwo nzi iyi kariso, ntabwo nzi. Ariko iyo umbwira ngo ntabyo uzi, iyi nzu ibanamo nande? Ibanamo nande hano? Mbamo njyenyine. None Kabisa mbamo njyenyine. yaturutse he nyine? Yavuye mu kirere irazigwa mu nzu yawe. Sinzi umuntu wayizanye. Oya. Sinzi umuntu wayizanye. Oya. None ni uwo mu nzu wenyine gutumbwira ngo ikariso yizanye mu nzu. Niza ntabwo nzi umuntu wayizanye. Ibintu byose umaze kugukorera. Ibintu umaze kugukorera. Ibi nibyo urimo kunyitura. Ibi nibyo nyitura by'abakobwa uzana hano b'indaya. Oya. Umva, nemeye kubana nawe. Uciriritse. Muzamura mu nzego mu kazi, ndemera neza, ndasuzugurwa hejuru yawe kugira ngo urankunda. Chérie, ndagukunda, chérie, ndagukunda. Umva, usigaye urira mu mahoteli ahenze. Iyi nzu usigaye uba mu nzu zihenze. Imana ikongerere chérie. Muri Imana ikongerere. hoteli inyenyeri 5 niho wirirwa buri munsi. Imana ikongerere chérie. Kumbe uri gufata amafaranga yanjye ukajya kuyabyinira n'indaya. Oya, ntabwo nzi, sinzi. Ziba. Ese kandi uturutse he? Uteye uturuka hehe? Muri mukobwa wanjye. Mukobwa wawe nibwo unyibutse, nta n'isoni kimva imbere. Iki njyewe ntabwo ndi umwana wawe, nansiwe mu mutwe wawe. Iyo uzi ko ndi umwana wawe ntabwo wakabaye waradutaye kuranjye na mama. Oya, ariko ni ibibazo byari byaranjyanye, ntabwo ari ukuvuga ngo narabataye. Ndacyabakunda rwose. Ni ibibazo byari bikujyanye. Rwose mukobwa wanjye. Gusa urasekeje. Nayoboje barambwira ngo musigaye muba hano. Wajyaga kuyoboza se aho wadutaye ntabwo hazi, nta n'isoni rega. Urarebebese uraza urikubita uraza ngo uje kureba umwana wawe. Ntabwo ndi umwana wawe, ndakwiyamye gasopo. Oya, ariko se kuri aho wenyine se mama wawe ari hese? Udatuma mita uri kumbaza mama. Yagiye he? Uri kumbaza mama? Nta n'isoni ugira. Yagiye he? Saza nkawe gusa. Yagiye he? Uramumbaza. Imyaka ingahe? Imyaka 4 ishize mama apfuye, none uri kumunyibutsa. Ye baba we. Cyuzi ni ugutera inda ukagenda, nta n'isoni. Kurera byarakunaniye, ubu nibwo wibutse kuza kundeba. Mbayeho ndakwiyamye, cece kutagira n'ijambo utungutsa mu kanwa kawe ukongera kuvuga kuri mama. Ndakwiyamye. Utambwiye. Ntakubwiye se wari uri mu nshoreke, njye nari kuza kukubwira? Nta n'isoni, wigeze utwibuka? Mama wakomerejwe. Mama ufite umuriro mwinshi. Mama nta na mituweli dufite. Ngwino. Mama, ubuzima tuzabubamo kugeza ryari? Mama, papa ibintu yakoze byose azabyishyura. Nyorere mwana wanjye, nubwo si amaso bishobora se. Mama, babarira ni ukuri, ntunsige, niwe muntu usigaye. Mama ntacyo mba. Mama, urabizi ko ariwe muntu nsigaranye, mbabarira. Ntacyo mbahumura, shyiraho amazi menshi. Mama, uramera neza mama. Mama, ko nta mituweli dufite turakora iki? Ese mama, waretse tugahamagara musaza wacu tukareba ko hari icyo yadufasha? Nshobora ntacyo yakumarira, mihorere. Mbese mama, ndaza gukira. Mbese mama, turabaho muri buno buzima nta n'icyo kurya dufite. Ujye ushyiraho amazi menshi. Mama, mbabarira ni ukuri, ntunsige. Wakubona gutyo gusa ugenda yagira ngo uri umugabo muzima, kandi warananiwe urugo rwawe ukajya mu ndaya. Ariko umwana wanjye narajya gushaka ubuzima, ntabwo ari ukubatara rwose. Nkwite papa, nkwite igiki ko ntazi ikintu ndi kubona imbere yanjye? Ubu se ibi byose ibi bireba ni imitungo yanjye nabikuye he? Ndabona musigaye muba n'ahantu heza. Ibi byose byavuye mu maraso yanjye. Watumye nangara njya mu mico mibi kubera ko mama yari apfuye, nta kindi kintu nabasha kwikorera. Wa musaza warambabaje mu buzima. Mwana wanjye rwose, mwana wanjye, ndagira ngo nkubwire ngusabye imbabazi rwose. Ibyabaye byose ntabwo ari njyewe, ni ubuzima. Nibagize ibyabaye birakora ko mama yapfuye azira wowe. Oya, ntabwo twabuze amafaranga yo kugira ngo tumuvuze. Mwana wanjye, nitaye kuri mama ntako nagize, nakoze ibyo nagombaga gukora. Mama yamvuye mu biganza hejuru yawe, utanabinyibutsa, mbabarira. Rwose mbabarira. Ntunzamure isukari kano kanya, ndatuje. Ibi byose ndatuje, ariko mama nawe mfite ntacyo bimariye. Imbere sohoka genda. Sohoka genda mvira ahangaha, nta n'isoni. Ariko mwana wanjye, reka nkubwire, niyo utababarira isuku byara, ntabwo abarira umusaza usigaye arara ku muhanda koko. Ubu kurara ku muhanda kwanjye biragushimishije? Nta hantu mfite ho kurara. Nta kibazo ko mbabarira umusaza. Umusaza wamvanye. Urakoze mwana wanjye. Mwicare ba nyakubahwa. Murakoze, murakoze. Wibagize rwose ibyabaye byose. Nta kibazo, hakuna shida. Mwana ishimwe, Imana izakongerere. Yego bambe, murakoze. Surprise. Ubundi abagabo ntabwo mushima. Oya, chérie, ndagukunda n'izina ry'Imana ndagukunda. Urankunda, urukundo unkunda narubonye. Oya, chérie, urugo kunzanaho izindi ndaya ziza muri ghetto yawe. Nta muntu n'umwe hano. Ah, ubundi- Imodoka yaje. Imodoka? Nabo abantu batwara ibishingwe bari baje. Eh? Nabo abantu batwara ibishingwe bari baje. Bandi b'amasuku, mva babwire baze bakore amasuku yose, n'uyu musaza nawe bamusige muri iyi nzu bamutwarane n'imyanda. Chérie, Abagabo gusa. Chérie, ntabwo ari chérie, wambabariye chérie, wambabariye koko. Kino kikwibukije iki? Burya bwose niwe wabikoze se? Hmm? Wakinnye ni iki? Ntabwo wari uzi uri gukina nawe. Fata ibi ngibi, nibyo washimye, ugende, kuko nibyo washimye. Akira ibyawe. Burya ni wowe wakoze ibi ngibi byose? Uwo yari njyewe, naje kwihorera bucece. Mwana we, isi we, isi we! Ibyo nibyo washimye, nsohokera aha rero ugende. Ibyo byo kumbwira ngo umusaza, nakubwiye ngo unsibe mu kanwa kawe, sindi umwana wawe. Hano ngeze n'injye uhigejeje. Attention, attention. Burya bwose niwe wabikoze? Uwo yari njyewe wadukinnye imikino, ariko nanjye Isi we! basi nkweretse ko ntandukanye nawe. Isi we. Rero nsohokera ngaho usanga izo habara zawe wavuye hano dutaye njye na mama, utanyibutsa mama ukuntu yapfuye. Nta n'isoni iki gisaza. Rwose reka ngende. Sohokera ahangaha ujye kwangara, nibyo wahisemo. Gisaza, ubu nibwo nyibutse njyewe ngeze ahangaha nikujije, nta n'isoni. Nabayeho nabi, mama arinda apfa yishwe n'agahinda hejuru y'iriya. Tumye nibuka mama.